Ntuzongere kwiheba wibaza uko uzabaho, uti se ubu nzarya iki, kandi se nzambara iki, kandi uzi ko Imana yawe ariyo ifite byose. Humura, ibyo bibazo ntizabisobanura. Ntuzongere kwiheba wibaza uko uzabaho, uti se ubu nzarya iki, kandi se nzambara iki, kandi uzi ko Imana yawe ariyo ifite byose. Humura, ibyo bibazo ntizabisobanura. Barakubona ugenda bakajiginywa, bakakwigaho cyane nkaho bakuremye. Bareke bakuzunguze, hari ubwo bazakujugunya mu maboko y'Imana. Imana nayo ikuzunguze igute mu bisubizo. Barakubona ugenda bakajiginywa, bakakwigaho cyane nkaho bakuremye. Bareke bakuzunguze, hari ubwo bazakujugunya mu maboko y'Imana. Imana nayo ikuzunguze igute mu bisubizo. Kubaho k'umuntu si kubw'impuhwe z'abantu. Yosefu baramwanze, bamuta muri Egiputa, bari bazi yuko ibyo birangiye. Imana iramurindi murindira mu Egiputa, imuhindura umwami, ibisubizo biraza, imwambika icyubahiro abamwanga bareba. Kubaho k'umuntu si kubw'impuhwe z'abantu. Yosefu baramwanze, bamuta muri Egiputa, bari bazi yuko ibyo birangiye. Imana iramurindi murindira mu Egiputa, imuhindura umwami, ibisubizo biraza, imwambika icyubahiro abamwanga bareba. Barakubona ugenda bakajiginywa, bakakwigaho cyane nkaho bakuremye. Bareke bakuzunguze, hari ubwo bazakujugunya mu maboko y'Imana. Imana nayo ikuzunguze igute mu bisubizo. Barakubona ugenda bakajiginywa, bakakwigaho cyane nkaho bakuremye. Bareke bakuzunguze, hari ubwo bazakujugunya mu maboko y'Imana. Imana nayo ikuzunguze igute mu bisubizo. Oya, ntuzicwa n'inzara ngo nuko bakubuze, ntuzabura umwambaro ngo nuko bakwanze. Amasezerano yawe ntazabura gusohora ngo nuko bakubeshye. Ese ubundi bakwigaho bagushakaho iki, ko Imana yakuremye yabanje kukwigaho? Oya, ntuzicwa n'inzara ngo nuko bakubuze, ntuzabura umwambaro ngo nuko bakwanze. Amasezerano yawe ntazabura gusohora ngo nuko bakubeshye. Ese ubundi bakwigaho bagushakaho iki, ko Imana yakuremye yabanje kukwigaho? Barakubona ugenda bakajiginywa, bakakwigaho cyane nkaho bakuremye. Bareke bakuzunguze, hari ubwo bazakujugunya mu maboko y'Imana. Imana nayo ikuzunguze igute mu bisubizo. Barakubona ugenda bakajiginywa, bakakwigaho cyane nkaho bakuremye. Bareke bakuzunguze, hari ubwo bazakujugunya mu maboko y'Imana. Imana nayo ikuzunguze igute mu bisubizo.